Ese ari ntabwo ubona ko uri kutubangamira? Mbabangamira gute? Ubwo se urabona utari kunywa itabi? Kuba ndi kurinywa bigutwaye iki? Ko ari ubuzima bwanjye, wowe birakurebaho iki? None si iyo myotsi, ntabwo uri kubona ko iri kwinjira muri salo? Hanyuma? Ah, Ari iyo umuntu akubwiye ko ari kubangamirwa, aba ari kubangamirwa. Urabizi sinjya nywa itabi. Excuse me, wowe unyatse itabi ryanjye waringuriye amafaranga ndigura, hari abana kwatse? Nese iyi myotsi uri kunteramo, ngewe njya nsangira nawe? Ugatinyuka ukanyaka ibyanjye? Ndashaka kukwibutsa ko ahangaha ari iwacu, urumva? Kuba uhari ni impuhwe nakugiriye. Rwana no kumpa amafaranga yanjye, ibindi ntabwo bikureba. Mpereza hano. Ntaryo nkuhaye. Ndakubwiye ngo mpereza hano. Maya, rimwe, kabiri, gatatu, mpereza hano. Nintariguha se urakora iki? Maya, uratinyutse unkandagirira smoke? Ibyo ni byo nari nje kukubwira. Kundeba se? N'undi munsi ujye ugira ikinyabupfura, umenye aho ugomba kunywera itabi n'aho utagomba kurinywera. Okay, nta kibazo. We, n'undi munsi wakigorewe, uri kunyumva neza? Jya ureba ibikureba, ibitakureba urebe hirya. Mabere, undi munsi kwasi, nta soni. Akarizi kuri inyamaswa, uratinyuka ukaniga, noneho ukanigisha igitambaro. Ese ubwo unyishe wabigenza gute? Nkakwica? Ibyo se bintwaye iki? Wowe urabona ari umuntu wo kubaho ubundi? Ukifata ukanyica hejuru y'itabi, itabi rigura igiceri cy'100. Igiceri ki? Excuse me, cy'100? Ariko uzi ko ubwenge wagira ngo warabutaye. Ahubwo niwe udafite ubwenge. Ndagira ngo nkwibutse neza ko uzongera kungira mu nzira, njye nawe tuzaca ukubiri. Twumvihanganira mukamenyera. Jya wibuka yuko hano ari iwanjye. Ikindi, kuba uri hano niba nkugirira, wari ubizi cyangwa? Njye se urinda ungirira impuhwe? Bakubwiye ko nabuze awomba njya kuva mu rugo iwacu? Ntabwo ari wowe waminzeho ngo urashaka ko mbana na musaza wawe. Hanyuma ibyo nakuzaniye warabikoze? None utangiye kunyurira gusa nta n'isi. Nyine warabikoze ibyakuzanye hano? Eh, subiza. Wowe se wamfashije kubikora? Twageze kuki twese? Eh, jya ucisha make rero. Ariko Linda, ubona ntananiwe? Unanijwe n'iki se? Ibaze kuva twaza hano habe n'100 ryari ryajya kuri banki yacu, ibintu byose twakoze. Umva, ngenda rushye pe, ndanabirambiwe. Niba utiteguye kubivamo sha, ngenda bigusigamo pe. Erega Amanda, ntago naguhagarika, kandi kugenda n'imyanzuro yawe. Rero njye igihe nakoreye, igihe ibintu byose naciyemo, ntago aka kanya aribwo wambwira ngo ndananiwe. Wungutse iki se muri byose waciyemo, ko nyine aribyo ndi kukubwira? Ese ubundi Linda, si ibyo kubona twirirwa dushimutwa, badukubita, badutoteza, hari ikindi kintu twungutse koko? None nawe uricaye hano uri kubeshya ko utwite, none hino se uri hariya wasaze yamaze kwishyiramo ko uri umugore we. Ese ubu ibyo bintu bizagera hehe, bizagarukira hehe? Nta kintu n'iki na kimwe uzageraho bitagusabye ibitambo, kandi ikintu cyose ugomba kugeraho kubera ko wanyuze mu buribwe. Nsigaje gutamba ibitambo bingana iki se nyuma y'ibintu byose Tegereza bamaze wihangane. kunkorera? Tegereza wihangane tubone icyo dushaka dutahe. Ase Linda, nta nubwo ukumbuye mama wawe? Ubu mama ahantu ari aricaye azi ngo abana bari i Kigali, turimo turashakisha ubuzima, ahubwo turi mu kuzimu twagiyemo ntazi n'uburyo twakwinjiyemo, bidafite n'ikintu na kimwe bitumariye. Ariko Manda, uransetsa cyane. None uragira ngo nibagirwe ibintu byose nanyuzemo, ngewe mfata ibitekerezo byawe ngo mama arankumbuye? Ako se niba utatekereza ko mama wagukumbuye yarakubyaye, ubundi uri kuruhira iki? Ese ubundi ibintu byose intego yawe ufite ni iyihe? Erega Manda, witekereze ababyeyi, reka dushake amafaranga. Ntekereza iki? Ako uba muzima? Buriya we hari ibintu byinshi uba utazi. Nk'ibiki se? Ese waba ubizi ko ababyeyi ba Maya na Dini bakiri bazima? Ko uvuze? Ababyeyi ba Maya na Dina baracyariho. Ndabizi ugira umunwa Ako nawe n'ubugambo waramboye. bwinshi. Aya makuru ni wowe wenyine nyabwiye. Nuko ye wowe. Zaramuka nyumvisha ahandi. N'abantu uziranye nabo ubwo se Amanda, mbwiwe n'iki kanyenyeri ntabwo wayabwiye? nzita kuri inshuti yanjye. Wanyumvisha gute cyaba bishoboka gute ko ababyeyi ba Dina na Maya baba bakiri bazima, n'ukuntu Dina yirukanse imisozi akamanuka ibibaya ashaka kwihorera? Bibaho gute? Ntabwo nzi impamvu babikoze, gusa ababyeyi ba Maya na Dina baracyari bazima, kandi ibi byose nibo babiri inyuma. Bishoboka bite se ko umubyeyi ashobora gukora ikintu nk'iki akagikorera abana be yabyaye? Ariko ubundi reka nkubaze ikibazo cy'amatsiko kuri gushyira mu bwinshi: ushatse kuvuga ko mama na papa ba Maya na Dina bose bakiri bazima? Cyane rwose, baracyari bazima. Gute se bishoboka kandi nzi neza ko Dina yavuze ko papa yamwihakanaga akiri umwana? Aho ngaho uri kumbaza ibibazo byinshi, kandi si njye wababyaye. Aho niho ubera igitangaza. Niba se uzi ko nta bisubizo byabyo ufite, uri kumbwira iby'iki? Ese wakumvisha amakuru nkuhaye yonyine? Hanyuma se wowe ibyo bintu byose wabimenye gute? Rega njye njya kwinjira kwa Maya, uwari wamaye akazi ni Beretirida. Ye? Kandi Beretirida azi ababyeyi ba Maya na Dina. Bivuze ngo hano ngiye meze nk'igipupe cyawe urimo urankoresha. Ariko iyo uvuze kugukoresha, ubundi sindasobanukirwa iryo jambo uri umbwira. Ubu urashaka gusubira mu cyaro ukajya kwirirwa ugura imifungo y'ibijumba n'intoryi bya 200 na 300? Nibwo buzima ushaka kubamo? Ibibi birarutanwa. Aho kugira ngo ube muri izi ntambara ntazi naho ziteze no kujya no kurangirira, nagenda nkarya ibyo bijumba ariko nkagira amahoro nkaryama. Humura, ibi byose bigiye kurangira kuko ababyeyi ba Maya na Dina bagiye kuza. Angel, ndashaka kumenya ahantu Maya ari. Maya se uramushakira iki n'ibyuma mu ntoki? Kandi muhora muri kumwe. Ibyo se Ndamukeneye. bivuze iki? Nta kintu bivuze. Buriya nkureba nkabona ntabwo uri muzima. Ndabura kumukubaza wowe ukamumbaza njye utari uherutse hano. Cyangwa nawe ufatanyije na Maya guhemuka. Ibyo se ni ibyo uri kuvuga ko nta n'ibyo nzi? Nabyize, uraza kubimenya. Reka da. Ariko se muri uru rugo nta muntu ujya wicara atuje atari guhigira mugenzi we? Buri wese aba ari guhigira mugenzi we muhigana bukware. Mufite ikihe kibazo? Ndaramuka nsanze nawe uri inyuma y'urupfu rwa Dina, igikurikiye urakibona. Ngo iki? Dina se yarapfuye? Cyakoze noneho abantu bo muri uru rugo musigaye muntera ubwoba. Hanyuma se uwo mbonye uhagaze hanze niwe? Ni kopi ya Dina? Ase mwana, warasaze? Ubu ntabwo uzi ko Dina yapfuye? Ku buryo kumwe ngo Dina umusanze hano hanze? Ni wowe Kuva ryari? wasaze ahubwo ari wowe. Gute? Dina ntabwo mubonye ahagaze hariya hanze? Cyangwa ubonye umuzimu we, kuko Mbona ngenzi atari yuko Dina muzima. yapfuye. Uriya se uhagaze hanze ninde? Hanyuma rero reka kwigira nk'aho wahangayikiye Dina cyane. Yaba ibyo Maya ari gucamo cyangwa Dina, byose bifite ababiri inyuma. Rekera rero kwigira nk'aho uri nyina cyangwa Ibyo ndi kukubaza si byo uri gusubiza, birahabanye cyane. Sinzi ibintu mbereyemo. Ndakubaza, Maya ari? Ako se ubundi urambaza iki? Wamutegereje ukareba ko atari buze. Ndakubaza iki? Ariko ubundi ka nkubaza ikibazo cy'amatsiko: kuki bahangayikiye Dina cyane kurenza na mukuru wiwe? Uzi kuba wigize nk'aho uri nyina? Uzi impamvu muhangayikira cyane? Mba ndimo murinda sekibi nkamwe mwamwigize beza kandi muri inyamaswa. Yego se? Ngo yego se? Wahangayikishijwe n'ibibazo by'urugo rwawe ukareka kwirirwa wiruka inyuma y'ibibazo bya Dina na Maya, kwagira ngo wabuze ubwenge. Urabura kujya kwita ku rugo rwawe ukarugira ukaba concentré narwo. Niba ari uko uri agatinganyi, niba ari uko urayikugeramo. Reka mbanze nkubaze ikibazo kimwe: kubera iki njyewe ibibazo by'urugo rwanjye byinjiramo cyane? Winzamuka rwana n'ibibazo by'urugo rwawe barakunaniye, wijya kwita ku Reka mubaze mada, ni uko uri agatinganyi, niyo mpamvu washyugujwe uri kuvugavuga watobaguritse cyane kurusha abantu. Maze icyo uzi ni ukwinjira mu by'abandi. Reka da, ari njye nari ndi ubyinjiyemo. Uri kujya gukurikirana ba Dina se ubabaza iki? Hanyuma njyewe uri kwinjira mu rugo rwanjye urubaza iki? Menya ibyawe nabo bamenye ibyabo. Reka da. None bagufate. Urambaza iki? Ariko uzi ko menya impamvu umugabo wawe yakwanze? Uhorana mukushi ku mutima, nta na rimwe uba ukeye. Wowe uri no kunsaba serivisi ngo nkurangire aho Maya ari, warangiza ukaza unzamuka umbwira ubusa. Ubusa uri kumva naba nkigufashije iki? Egora, ariko ja. Naba umutinganyi se wowe? Ubundi ubona nagusaba? Ariko ja. Ko gisa gusa. Ayibo, vuga ko uba ufite na mukusha yuko ntaguha, gabanya ubwo bugu. Wowe. Ndakubujije. Wowe. Ngendere kure. Wowe. Ungendere kure. Niyo naba nabuze aho njya. Nsimbuke. Ariko se ubundi wowe ubutinganyi bwawe uzabukora kugeza ryari? Nkoraho umuntu. Ubu ngubu utegereje ngo Maya ngo igihe ngo muzakundana, Nkoraho umunwa. muzapendanira. Aha. Abakobwa bose arabajujubye. Si ngo Dina wambazaga ngo umbwira ngo yarapfuye? Bahanza unsubize ibyo unsubiza, Dina. Si ngo uwo Dina wambwiraga ngo yarapfuye? Oya Tesi, kanguka, ntabwo ngo ari Dina uri kureba. Kanguka. Ubwonko ze bwarayaze n'amaso nayo araturumbuka. Ntabwo bino bintu bishoboka, ntabwo bibaho. Ntukibona? Ntabwo bibaho. Tesi, bimeze bite ko mbona wataye ubwenge? Urabona se ari ubwo aherutse ahubwo? Tesi, kanguka, ntabwo Ni Reka njyewe. nkubaze. Dina, ni wowe cyangwa kuki bya nyabyo se? Ko mbona wagira ngo nawe ego ni njyewe. Nonese bishoboka bite ko yaba ari wowe ndi kureba? Nonese ntabwo wapfuye? Njye nta kibazo mfite, ndi muzima. Narasanze Ntacyo nabaye. baraguteye icyuma, barakujugunye hariya, nkirwa ndwana inkundura buri munsi, buri munsi, buri munsi, mbaza urupfu rwawe. Ndi muzima, ntacyo nabaye, simpari se. Ngwiki? Tetesi, uruzura. None se wowe wanzura ko napfuye kandi ndi muzima? Wigeze unkingura?